Ujyanye n'umugabo uri akana k'imyaka 15 kuko nta n'imbaraga wifitiye. Nubwo iyo ujyanye n'umugabo yamara kugusambanya, yarangiza kugusambanya ntakwishyure ubwo bigenda bite? Anjama nje yayama. Ubwo ujya uko arangije kuyaguhereza. Ese ubundi musambanira hano muri kino gihuru ngo usanze? Musambanira he bigenda bite? Oya. Sambanira mu nzu. Usambanira mu nzu ku myaka yawe 15. Ese ubu ugereranyije umaze kubona imboro z'abantu bangahe? Nta nziza umubare. Zimaze kuba nyinshi. Ese twavuze ngo iyo zimaze kuba 100 urasara, ubwo byo byagenze bite? Harabura imwe. Harabura imwe kandi na nijoro uraza kujyayo. Yego. Oya simbizi. Igitsina. Uragifite se? Yego. Ndagifite. Ubwo umuntu wese ushaka yaza akakimuhereza. Ntabwo ari buri umwe wese da. Ntuzi ubwo ninde kandi bavuze ngo biterwa. Nyine biterwa Yego, ni. nyine nuko umuntu ashaka. Ni wewe ngewe ndaza nshaka igitsina cyawe, sibyo? Nubwo biraterwa n'iki ngo ngewe ukimpe. Nivuyemo niga mu wa gatandatu. Noneho navuye no mu ishuri. Primaire, secondaire. Primaire. Uhita wifatira umwanzuro wo kwigira ku muhanda. Ejo ntabwo uraza kujya gushaka iyindi, harya ni amafaranga. None se ngewe ikibazo wenda mfite, sibyo? Ku myaka yawe 15, ni ikihe kintu cyaguteye kuva mu rugo gituma uza ku muhanda? Ni ukunanirana nyine. Wararyaga bakakwishyurira ishuri nta kintu na kimwe ubuze. Ubu ubona ubuzima bwo ku muhanda aribwo bwiza gusumba ubwo kuba mu rugo uri umwana utuje. Umunsi wananiranye wabigenza ute? Nizo kunanirana bite? Ni ikihe kintu cyatumye unanirana? Nanjye sinyizi, nabonye niboneye nyine. Wabonye ubyibonaho gusa. Ubu iwanyu barakugaburiraga, ubu ukajya ku ishuri nta kibazo bakakwambika, uravuga ati nigere ku muhanda. Uzi ni ikihe kintu cyiza usanga ku muhanda buriya gituma wumva utashobora kuba wataha ujye mu rugo ngo umwana nk'undi usanzwe uzashaka umugabo nawe kera cyangwa se ifite amakuru y'uko wigeze guhura n'umuhungu umaze guhuza akima ibiceri. Oya. Ntabwo yabinyimye kuko yarabimpaye. Yarabiguhaye. Iyo umuhungu muryamanye aguhereza amafaranga nk'angahe? Biterwa n'icyo twumvikanye. Nkangije kukureba uhanjye wanca amafaranga angahe cyangwa bigenda gute? Bitewe n'icyo ushaka. Twavugana nyine. Ngambwira muri make nk'iyo umuhungu aje kukureba akubwira ko ashaka iki, bimeze bite? Ubundi aza aje gushaka iki? Ushaka igitsina. Uragifite se? None ubu utekereza ko uzajya kugera nk'imyaka 20 bimeze bite? Uzaba warabaye umukecuru kandi uri akana keza kakiri gatoya. Mwanzana n'abaye umukecuru da. Ese ku myaka yawe 20, nako turi ku myaka yawe 15, uzi ko umuntu aba atari yakarangije amashuri, wiga mu wa kangahe cyangwa se wigaga mu wa kangahe? Nivuyemo niga mu wa gatandatu. Noneho navuye no mu ishuri. Primaire, secondaire. Primaire. Uhita wifatira umwanzuro wo kwigira ku muhanda. Ese ngambwira nk'ikintu kibi wabonye ku muhanda cyangwa ikintu cyiza ujya ubona ku muhanda. Ibintu byinshi nabonye. Urugero. Nko guhemukirana nyine. Guhemukira gute? Uzi ko guhemukira ari ibintu bigiye bitandukanye. Igihe umuntu umujyana mwavuganye nyine nk'amafaranga yagerayo. Waba utayamusabye mbere akayakwima, bikaba ngombwa nyine ko mushwana. Icyo ni ingingo. None ubu ngubu iyo ujyanye n'umugabo, uri akana k'imyaka 15 ko nta n'imbaraga wifitiye. Nubwo ujyanye n'umugabo yamara kugusambanya, yageza kugusambanya ntakwishyure, ubwo bigenda bite? Anjama nje yayama. Ubwo ujya uko arangije kuyaguhereza. Ese ubundi musambanira hano muri kino gihuru ngo usanze? Musambanira he, bigenda bite? Oya. Sambanira mu nzu. Musambanira mu nzu ku myaka yawe 15. Ese ubu ugereranyije umaze kubona imboro z'abantu bangahe? Nta nziza umubare. Zimaze kuba nyinshi. Ese twavuze ngo iyo zimaze kuba 100 urasara, ubwo byo byagenze bite? Harabura imwe. Harabura imwe kandi na nijoro uraza kujyayo. Yego. Oya, simbizi. Nijoro ntabwo uraza kujya gushaka iyo harya ni amafaranga. None se njyewe ikibazo wenda mfite, sibyo? Ku myaka yawe 15, ni ikihe kintu cyaguteye kuva mu rugo gituma uza ku muhanda? Ni ukunanirana nyine. Wararyaga bakakwishyura ishuri, nta kintu na kimwe ubu. Ubu ubona ubuzima bwo ku muhanda aribwo bwiza gusumba ubwo kuba mu rugo uri umwana utuje? Ese wananiranye wabigenza ute? Nizo kunanirana bite? Ni ikihe kintu cyatumye unanirana? Nanjye sinyizi, nabonye niboneye nyine. Wabonye ubyibonaho gusa? Ubu iwanyu barakugaburiraga, ubu ukajya ku ishuri nta kibazo, bakakwambika, uravuga ati nigere ku muhanda. Ese ni ikihe kintu cyiza usanga ku muhanda buriya gituma wumva utashobora kuba wataha ujye mu rugo ngo umwana nk'undi usanzwe uzashake umugabo nawe kera, cyangwa se uzabeho neza? Ntacyo. None se ko uzi ko hagenda habaho indwara nyinshi zigiye zitandukanye, ubu ntabwo ufite ikibazo ko ushobora kuba wazanduramo ibirwayi? Kwirinda none bisaba iki? None ubu ushoboraga kwirinda urabishoboye? Ndabishoboye. None birinda abandi gute? Nambara agakingirizo nangwa se mukamanza mwipima mbere yo gusambana. Mukabanza mwipima mbere yuko musambana. None njye ngusanze hano mu gitari, sibyo? Kandi ndi umugabo, sibyo? Kandi nifitiye amafaranga yanjye 20,000, kandi ndayaguhereza urabizi. None ubu ngubu nguhereje amafaranga 20,000, wayanga ko mbona no kuba wagera ujya kugura utwo dukingirizo ari kure, ugahita wanga gufata amafaranga, cyangwa wafata amafaranga bikarangira? Mwamanje wajya kukagura. Wakajya kukagura hehe? Nk'urugendo rwo kuva hano muri ino shyamba urimo ukagenda ukagera ahantu wagagurira byatwara nk'igihe kingana gute? Ni nk'umunota. Ni nk'umunota cyangwa uranakagenda? Oya. Bikomeje kuba byagorana, ntabwo ujya ukagendana. None se wenda ni nk'iyo nama wagira abandi bana bumva bashaka kuzananirana nkawe, bakaba bagerageza kuba bava muri ubwo buraya cyangwa se kuza mu muhanda? Cyangwa baze ntacyo bitwaye? Bazaze. Bazaze. Ubona ari byiza? Kugira Vine ni mu ntoki. Mfite imyaka 15. Divine afite imyaka 15. Ese Divine ukora iki? Cyangwa uri umuntu wo gutembera munoza mu bihuru gusa? Byo ni ibihuru twabyita ibihuru, twabyita iki? Ntabwo ari gutembera mu bihuru. Ese Divine ifite amakuru y'uko wigeze guhura n'umuhungu umaze guhuza akima ibiceri? Oya. Ntabwo yabinyimye kuko yarabimpaye. Yarabiguhaye? Iyo umuhungu muryamanye aguhereza amafaranga nk'angahe? Biterwa n'icyo twumvikanye. Nawe ubu ngubu wenda Prince wenda akatubwira ko ari nkanjye uje kukureba, ngo nkanjye wanca amafaranga angahe cyangwa bigenda gute? Mfite Bitewe n'icyo ushaka. Twavugana nyine. Ngambwira muri make, nk'iyo umuhungu aje kukureba akubwira ko ashaka iki, bimeze bite? Ubundi aza aje gushaka iki? Ushaka igitsina. Uragifite se? Yego. Ndagifite. Ubwo umuntu wese ushaka yaza akakimuhereza? Ntabwo ari buri umwe wese da. Ntuzi ubwo ninde, kandi wavuze ngo biterwa nyine, biterwa Biterwa n'iki? nyine n'icyo umuntu ashaka. Ni wewe, ngewe ndazi nshaka igitsina cyawe, sibyo? Nubwo biraterwa n'iki ngo ngewe ukimpe? Ibyo waba ushaka. Nk'iryo naba nshaka iki nyine, mbwira ko bwari igihe naba nshaka iki. Ibyo nk'ubu waba ushaka ituro, nanjye ibindi. Ituro ni ibiki? Ni ituro ryo mu rusengero cyane? Dusobanurire, ntabwo njye mbizi, niyo mpamvu. Bitewe nyine n'icyo. Bitewe n'icyo wumva ushaka. Watubwiye ngo ushobora kuba ushaka ituro cyangwa se ituro, njye ntabwo nsobanukiwe, rero utubwira aribyo byo utubwiye ni ibiki? Niyo nko kuryamana nyine tu. Niyo umuntu agiye kuryamana n'umuhungu abigenza bate? Cyangwa se ubundi iryo turo, ikibazo ntabwo kitubwiye, kugira ngo muryamane babyita ituro? Nubwo nanjye ndaje nshaka ko turyamana, ariko umuntu iyo aje akubwira ngo iki? Akambwira nyine ngo nangahe. Ariko ashaka nk'ituro. None iyo akubwiye ngo nangahe bigenda bite? Byaterwa nyine tu nuko tuziranye. Iyo tutaziranye nyine kumuca menshi. Ngambwira amafaranga menshi umugabo yaguhaye ni angahe? Menshi. 20,000. Yaguhaye 20,000. Ubwo mukora harya ngo ni agaturu kamwe? Twakoze tubiri. Mwakoze tubiri, akishyura 20,000. Icyo wambwiye ngo ufite imyaka ingahe? 15. Ufite imyaka 15. None se watubwiye ngo ufite imyaka 15, umwana w'imyaka 15 ajya mu muhanda cyangwa yemerewe kuryamana n'abagabo? Biterwa n'icyo umuntu aba ari gutekereza cyangwa n'icyo umuntu aba ari gushaka. Ejo iyo ugiye mu muhanda buriya uba ugiye gushaka iki? Mba ngiye gushaka amafaranga. None buriya umuntu mukuru mwahuje ni yari afite nk'imyaka ingahe? Uwo mumaze kuryamana mukuru ugereranyije nawe? Ni nka 20. Yari afite imyaka 20. Ubwo se umugabo ufite imyaka 30 waje kugutwara ntabwo wabyemera? Nta nakwemera kuko yaba ambyaye. Ariko yaba akubyaye. Umugabo ukubyaye ntabwo wakwemera ko musambana? Oya. Ese ubu ngubu ku myaka 15 ukaba uryamana n'abagabo, uri kumva atari ikibazo uhari? Nta kibazo. Nta kibazo.